Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Abaheburayo, reka dusome Abaheburayo 13:20. Haravuga ngo nuko Imana Nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama ari we mwami wacu Yesu, imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, ibatunganye rwose mu byiza byose, kugira ngo mukore ibyo ishaka, ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo. Icyubahiro kibike iteka ryose, amen. Imana ishimwe. Tujye gusengera muri iri jambo. Bavuze ngo nuko Imana Nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama ari we mwami wacu Yesu Kristo, imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose. Tugiye gusenga Imana, tubwire Imana ngo Mana tuzure, niba yarazuye Yesu imuzurishije amaraso y'isezerano rishya, haleluya. Imana ituzure, izure ibitekerezo byacu, izure amaproje yacu, ibyo ushaka byose. Nawe niba wumvaga muri wowe upfuye, ubwire Yesu akuzure. Niba amaboko yarapfuye, niba amaguru icyari gipfuye, niba ari mu mwuka, niba ari hehe, niba ari abawe bari bapfuye, bwira Yesu ngo bazure, bavuge mu mazina. N'igihe cyo guhaguruka tugasenga. Muzumva muri aya masengesho ndi kwisengera cyane, nubwo ndi kwivuga njye nisengera, nawe wowe genda wisengera. Isengere, fungura umunwa. Ushobora no kugendana nanjye ugafungura umunwa ugasenga. Ushobora no gusubiramo ibyo ndi kuvuga, rega isengesho rirakora. Ariko nawe hari iyo usomye ijambo, hari icyo umutima uhita ukubitaho. Sengera ibyo ngibyo, sukamo amaraso ya Yesu. Turi mu cyumweru cyo gukoresha amaraso ya Yesu, amen. Kuva ku wa mbere kugera uyu munsi dukoresha amaraso ya Yesu. Bwira Yesu rero, ngaruka muri iri jambo ryacu ngo nzura. Zura Imana, izure imishinga yawe yahagaze. Imana izure iby'agakiza kawe. Imana izure imisengere yawe. Imana izure gusoma ijambo. Imana izure ibihe bishya. Imana izure ibyari byarapfuye byose. Hari ibyapfuye tuzi n'ibyapfuye tutazi. Bizuke. Ibyapfuye hari igihe ibintu bipfa bitari bugaruke. Icyo gihe ubwira Imana ngo ndemera, amaraso y'Yesu ararema. Imana ikuremere. Niba hari ibintu byapfu ubona bitazagaruka, yari umufiyanse wakubenzo akaba yarashatse, ntawe ujya gusenya urwo rugo, ni urugero ntanze. Bwira Yesu ngo akuremere ibyiza kurusha ibya mbere, akuremere andi mahirwe, akuremere undi abiguhe. Ni amaraso ya Yesu ararema. Haleluya. Umwami ashimwe. Ngimuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose. Nuvuga ngo ni ibintu birama. Ibyo amaraso y'isezerano ni ibintu birama, si ibintu bishira, ngo iby'iteka ryose. Haleluya. Ngibatunganye rwose mu byiza byose. Imana idutunganye. Wisengere gutungana, kugenda dutunganye, kubaho dutunganye, kandi Imana itunganye n'ibyacu. Hari ugutungana gusanzwe, hari no gutunganya ibyacu. Gutunganya ibyacu bitungane, ibyapfapfanye byongere bitungane, byari bishakaraye bitungane, bijye anorode, ibitekerezo bitungane. Hari ibintu bigomba gutungana, inzira zari ziri kugera zigoramye zitungane. Haleluya. Ibyacu bitungane, byari biri gutinda bitungane, bijye anorode uko tubishaka. Amaraso y'Yesu arabiduha uko tubishaka, uko tubyifuza. N'Imana ihaza kwifuza kwacu. Mwitunganye ngo mu byiza byose. Twebwe tubona ibyiza ntitubona ibibi, mu izina rya Yesu. Ngo kugira ngo mukore ibyo ishaka, ubugingo butungane, mu mubiri hatungane, mu mwuka hatungane. Haleluya. Byose ni hose, kugira ngo dukore ibyo Imana ishaka nyine. Ngo ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo. Kandi turasenga gukora ibyo amaraso Yesu atubashije gukora, iby'Imana ishima, ishaka. Haleluya. Ishaka abaryo dukora. Umwami yubahwe. Ukundi gusobanura nawe uzaba ari kuza kwisengera. Shaka no kuza gusengana, kuko hari iminota ntagomba kurenza, ninjye wayihaye. Nkarekeraho nkaza ngiye gukomeza nisengera hano nicaye, nawe uze gukomeza gusenga no gushishikara. Mufungure umunwa dusenge. Ni igihe cyo kuminjagira amaraso ya Yesu, ukagira ibyo wanditse mu mwuka wawe.
ibigutera bigasubirayo cyangwa se ibyo biguhagurukira bikajya bisanga hari icyo wanditsemo, hari amaraso ya Yesu, amakode yarafunze abe dekode n'amaraso ya Yesu. Haleluya. Umwami ahimbazwe, icyubahiro kibi kiteka ryose. Turasoza dushima Umwami, tumuha icyubahiro, duha Yesu icyubahiro, duha Kristo icyubahiro. Haleluya. Umuha icyubahiro uyu munsi, umubyinire kubw'amaraso ye yayaduhaye, turi kuyakoresha ku buntu, ntawe uri kukwishyuza. Imana ni nziza, Yesu ni mwiza, duha Yesu icyubahiro. Haleluya. Reka dusenge. Amaraso ya Yesu yakoze ikintu gikomeye mu isi y'abizera. Haleluya. Amaraso ya Yesu yakoze ikintu gikomeye mu isi y'abizera. Haleluya. Yesu ndagushimira, buri gihe mbaza kugushima ko mpaye ubuntu bwo kubaho ni wowe ubitanga. Nta muganga watanga kubaho, nta muganga wabwira umuntu ngo abeho. Reka ni wowe umpa kubaho. Nta wundi wabwira umuntu ngo nabeho, nta muntu wundi uretse wowe Mana. Ni wowe uvuga ngo tubeho tukabaho. Ndagushimiye kongeye kubwa ngo mbeho nk'abandi ndiho. Uyu munsi ukaba umpaye kubw'ubuntu. Ndagushimiye uyu munsi mwinitse mu maraso yawe mu izina rya Yesu. Yesu umufatanyije n'isezerano ry'iteka. Mwami Yesu, uyu munsi ufatana n'isezerano ry'iteka. Haleluya. Haleluya. Ugira ibyo usohoje, ugira ibyo ukoze mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye Mwami. Singizwa Yesu, himbazwa. Ndasenze Mwami uyu munsi muri iri jambo Abaheburayo 13:20 kugera kwa 21 ngo nuko Imana nyiramahoro, we Mana nyiramahoro, ubuzura wazuye umutahiza w'intama ari we Mwami wacu Yesu, umuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka. Ndasenze nanjye ngo unzure, zura muri nge Mwami, zura ibyari byarapfuye. Ndisengeye ngo unzure, zura mu mubiri wanjye, zura Kristo mwiza, hari n'ibyo ntazi, ongera uzure Mwami, zura mu mwuka wanjye, zura mu bugingo bwanjye, zura ku mazina yanjye, zura Yesu, zura ibyari byarapfuye. Ndaguhenda heze Mwami, zura kubw'amaraso yawe wazuye Yesu umutahiza w'intama ari we Mwami wacu. Uramuzura, umuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka. Haleluya. Aya maraso y'isezerano ry'iteka nanjye yakoreshe Data wa twese Mwami w'amahoro, yakoresha aho ntari mfite amahoro hajya amahoro. Uzura amahoro yanjye, uzure ibyanjye, uzure mu mutima, uzure mu bugingo, uzure mu mubiri wanjye, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, uzure buri rugingo rwanjye, uzure Yesu, uzure mu muhamagaro wawe washyizemo Mwami. Muri uyu muhamagaro uzure ibihe byanjye, uzure mu masengesho yanjye Mwami, unzure mu mpano zindimo, nsutsemo amaraso y'iteka ryose, amaraso y'isezerano ry'iteka. Aya maraso nazure mu mpano wansizemo, mu mpano wampaye Mwuka Wera. Amaraso yawe nazure mu mwuka wanjye, nazure ibyari byarapfuye, nuzure Mwami. Zura Yesu, zura uyu n'umunsi wo kuzurirwa ibyacu. Abanjye bari barapfuye mu bugingo, mu mwuka no mu mutima, bari bapfiriye mu byaha Mwami. Abavandimwe banjye Yesu bazure, zura Yesu, zura iki gitoro, zura uyu mwanya Mwami. Haleluya. Yesu zura amaraso y'isezerano ry'iteka. Nazure muri iki cyumba cy'amasengesho, muri iyi gahunda ya mu gusenga mu gitondo. Zura Mwami, zura kuri iyi cano, zura Yesu, zura. Ndasenze mu njyagiye amaraso ya Yesu abasengeraga ahantu Mwami mu gitondo badufatanya gusenga. Zura buri muntu, zura Yesu, zura imibereho yacu, tuzure mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Utwi Yesu, ibyacu byapfuye bitagifite igaruriro, turemere Mwami, ntabwo amaraso Yesu yiteka adukurira mwaho, hoya, ahubwo naturemere inzira nshya. Hari inzira twari dufite zirapfa, hari ibyo twari dufite birapfa Mwami Yesu, ariko wowe urarema izindi nzira, rema Papa, rema ibishya, rema Yesu,
rema rema rema. Haleluya haleluya. Ndasenze mwami amaraso yawe Yesu y'isezerano ry'iteka natunganye rwose, atunganye mwami buri cyaha cyose gihanagurwe mu izina rya Yesu, mu mwuka wanjye, mu bugingo bwanjye, ku mazina yanjye, mu mubiri wanjye, mu izina rya Yesu. Tunganya rwose, tunganya mwami Yesu muri byose. Tunganya inzira zanjye, tunganya Yesu ibyari bidatunganije, tunganya ibyari bijagaraye, tunganya Yesu ibyari bitari kuri gahunda, tunganya mu rubyaro rwanjye, tunganya mu muryango wanjye, tunganya mu buzukuru abana twabyaye, tunganya mwami mbisa amaraso y'isezerano ry'iteka natunganye mu mitwe yacu, natunganye ibitekerezo, natunganye amaproje yanjye ayadindiye. Yesu ayo ntarabonera inzira, yo ntarabonera icyerekezo, mu izina rya Yesu natunganye ibyo nasigushyize imbere mwami, bitunganye rwose, bisohoze. Tunganya haleluya haleluya haleluya. Tunganya muri buri domene y'ubuzima bwanjye, tunganya mwami, tunganya mu kirere cyanjye, tunganya papa, tunganya Yesu, tunganya haleluya. Tunganya ibyacu mwami igitondo, tunganya iby'umuntu wese wasengeye kuri gusenga mu gitondo, tunganya ibyari bidatunganije mu izina rya Yesu. Tunganya iby'urugendo rw'agakiza, iby'urugendo rw'ubuzima, tunganya mwami Yesu haleluya haleluya. Shoboza gukora ibyo ushaka mwami, amaraso y'isezerano rishya, y'isezerano ry'iteka ameshe gukora ibyo ushaka, ameshe guhagarara uko ushaka, ameshe kugenda uko ushaka, ameshe kuvuga uko ushaka, mu gukorera uko ushaka mwami Yesu mu izina rya Yesu mwami Yesu. Gumye ukore amaraso y'isezerano ry'iteka, ugumye ukore, ngikorera muri mwibishimwa. Gumye ukore mwami, gumye ukore hafi na kure, gumye ukore mwami, gumye ukore byiza kuko waje gutunganya ibyiza. Gumye ukore Yesu, kora mu buzima bwacu. Haleluya. Ndagushimira Yesu, turagushimira. Nibyo tutavuze wowe ubitunganye, iyo tutakubwiye ubizure mwami. Uzura abari bapfuye, uzura abari bananiwe, uzure mu bugingo mwami. Utuzure uyu munsi, unzure Yesu buri hantu hose, uzure buri wese, utuzurira abacu bari bakiri mu byaha, ubazure. Bari barwaye, ubazure. Bari bananiwe, ubazure. Ugumye wihesha icyubahiro. Haleluya. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Ndagushimiye Yesu, turagushime, tuguhaye icyubahiro kibi cyawe iteka ryose. Yesu, wowe waduhaye amaraso yawe y'isezerano ry'iteka ari yatuzura, nguhaye icyubahiro kibi cyawe iteka ryose, icyubahiro kibi cyawe iteka ryose. Yesu ntama w'Imana nzima, icyubahiro kibi cyawe Yesu umukiza wanjye, icyubahiro kibi cyawe iteka ryose, uyu munsi n'ibihe bidashira. Haleluya. Urakoze Yesu, himbazwa none n'iteka ryose. Ndakwibutsa, sangiza n'abandi nabo babashe kuminjagira amaraso ya Yesu, nabo babashe gusenga ngo ibyabo bizuke. Kandi niba uri mushyashya ntiwibagirwe gukora subscribe. Shalom, umunsi mwiza, wakire kuzurirwa n'Imana ibyawe kubw'amaraso ya Yesu y'isezerano ry'iteka.